Umva uburyohe bw'Ikinyarwanda mu njyana y'ibisigo. Mwari mwiza usa n'akanyange, gasaro keza ko mu Busanza, wowe nyenyeri imurika bwije intambwe zanjye zikabonekerwa n'inkuba zesa ziragutaka. Niba Imana ari umugore, nta gushidikanya yakuremye mu ishusho yayo, ikurema ikwishushanyije, ikugira ingenzi mu beza, imenagitero ya Rudasumbwa, uri ishema ry'umutima ugukunda. Rurabo rwiza mu busitani, gati gatoshye gato gato amababi yako atanga akuka, akuka keza gahumekwa. Mwari wanzonze nkabikubwira ukantamaza, unteza abantu ntacyo utinya, ubwo ntibishanga hepfo iriya aho ugiye ntibidakunda kubona urukundo rwiza ukwiye. Uzibuke ko umutima ugukunda ntaho wagiye, maze ugaruke bwangu nzakwakira na yombi. Hehe, erega urantera impuhwe n'udutoma tudashira ugira nk'aho ari twashitura. Agasaro keza karitswe n'iyaguhanze, agati gatoshye gato gato, imenagitero ya Rudasumbwa. Niba Imana izi ibyo dusaba mu mutima nta kuyishyuza, sinzi impamvu bikuvuna mu butayu ejo mu rutare, wenda ntawe uzi iyo bigana. Mbibona kenshi bikambabaza, gusa igihe ni cyacyo, wenda ejo ni twe, maze nawe ukamwenyura amarira waririye mu rukundo agahinduka uturogo amafi n'isambaza. Igihe ndyamye ndota nkubona turi ku mazi ukamwenyura, amasaro menshi agasendera, mbamo na paradizo yanjye ariyo. Gusa iyo nkangutse nkagushaka impande zose nkazikabakaba maze nkakubura, nshonga numva isi yanjye yose yuzuye wowe, nta byishimo mu gihe udahari. Mwari mwiza we kibasumba, ihute ngwino umare agahinda umutima wanjye ukiriyo ntimba. Ndashaka tujye turyama dusinzire niyumvira impumeko y'umutima w'urukundo, mu gitondo uti mutware ntikarame mwamikazi. Murumve twana twanjye nabaraze urukundo.